Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwo bwa mbere ugeze kuri channel mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Ubushize nabahaye video ibaza ibibazo uri kumwe n'umukunzi wawe amaso ku maso, uyu munsi rero ndabahereza ibibazo ukwiye kubaza umukunzi wawe mu gihe ari kure yawe, ashaka kuba ari mu ntara nawe uri mu yindi ntara, ashobora kuba ari mu mahanga nawe ahuri muri make mutabonana kubera iyo distance. So uyu munsi rero kugira ngo ukomeze urukundo ruri hagati yanyu mwembi, ngiye kuguhereza ibibazo ukwiye kubaza uwo muntu mu by'ukuri kugira ngo ikiganiro cyanyu kiryohe umunsi ku wundi, urusheho kumumenya ndetse nawe arusheho kukumenya mu gihe umubajije ibi bibazo. So ibi bibazo rero nahera kuri iki cya mbere, aho umubaza uti ese muri makeya ubona ndi muntu ki, wansobanurira mu nteruro nk'eshatu ukambwira ndi muntu ki kuri wowe ukumbona muri makeya. So iki kibazo navuga ko ari cyiza cyane kuko kiraguhishurira wowe uri kuganiriza uyu mukunzi kano kanya kumenya uburyo uhagazemo cyangwa se uburyo agufatamo. Iyi niyo navuga ko ari intego yo kumubaza iki kibazo kugira ngo ubashe kumenya muri makeya aho uhagaze. Ushobora kubunaganira nawe kano kanya muri makeya ariko utazi yuko agufata nk'umuvandimwe cyangwa se inshuti isanzwe, ariko mu magambo aragusubiza urabonamo igisubizo muri makeya kikwereka yuko agufata bitandukanye nuko ashobora kuba afata abandi bantu. Ikintu cya kabiri ahangaha wamubaza uti ese waba warigeze gufuhaho mu buzima, ese niki gishobora kuba cyarabaye intandaro yo gutuma ufuha? Iki ni ikibazo cyiza guys ku bantu bakundana bari kure yundi, kuko akenshi usanga intambara zitangira aho umuntu atangira gufuha atazi impamvu zibitera. Ariko mu gihe wabajije kino kibazo ukibaza umwe hagati yanyu, ni kimwe kigufasha mu gutuma yifungura akakubwira ati urugero ngewe mfuha bitewe nuko nabonye ahari wagiye muri anniversaire ugatindayo, cyangwa se ndafuha iyo mbonye yuko nguhamaga ngasanga hari telefone uri kwivugiraho ariko ntufati yanjye. Iki ni kimwe kizagufasha mu gutuma witwararika kuri uwo muntu wasobanukiwe niki gituma ashobora kuba afuha cyangwa se niki kibitera. So ni ikibazo cyiza rero mu kuba wabaza uwo muntu ushobora kuba murimo murakundana. Ikindi kibazo hano wamubaza kugira ngo ubashe kumumenya ndetse no kumusobanukirwa naho akomoka, wamubaza uti wakuze ureba iwanyu bakunda kuba bakwizihiza iki, urugero byaba ari Noheli cyangwa se byaba ari umuhango runaka ari anniversaire. So ni byiza yuko ubaza iki kibazo kuko ni kimwe mu bintu bizagufasha cyane gusobanukirwa mu gihe wahuye n'uyu muntu ese ni ikihe kintu washyira imbere cyane mu kintu ashobora kuba yarakuriyemo. So ni byiza yuko ujya muri iyo background ye kugira ngo ubashe gusobanukirwa ubuzima ashobora kuba yaraciyemo ndetse n'ibintu ashobora kuba aha agaciro cyane mu gutuma bizagufasha cyane mu gihe uzaba uri kumwe nawe. Kuko ni kenshi usanga abantu mu by'ukuri babana ariko utazi amateka ya mugenzi wawe habe na gatoya. So iki kibazo rero ni cy'ingenzi cyane kuba wakibaza uwo muntu kugira ngo kigufashe mu gutuma urukundo rwanyu rugumya ruryoha kandi umusobanukirwa umunsi ku wundi. Ikindi kibazo cyiza hano wamubaza wagira uti hagize icyo uhindura kuri wowe, ni ikihe kintu muri makeya wumva waheraho? So iki nacyo ni kimwe mu bintu biragufasha cyane mu gutuma uhishurirwa bimwe mu bintu bishobora kuba bitera umuntu complexe cyane ku buzima bwawe, cyangwa se bimwe mu bintu wumva yuko hari ikintu umuntu yifuze yuko cyava nko mu buzima bwe, you know, niba hari imbaraga cyangwa se hari icyo ushobora kubishyiramo cyamufasha mu gutuma icyo kintu kigenda cyangwa se gihinduka. Ya uyu ni wo mwanya mwiza wo kugira ngo ukimenye. Ashobora kukubwira yuko urugero yuko nshobora kuba nshaka kugira ngo nshike ku nzoga, cyangwa se nshobora kuba nshaka kugira ngo you know mve mu nzira zitagendaga neza, you know, niba kwifunguye akakubwira icyo kintu yifuza yuko muri make cyava mu buzima bwe, ni kimwe mu bintu bizagufasha gushyiramo imbaraga kugira ngo umufashe kuri icyo kintu akiveho.
Ikindi kintu ahangaha ushobora kumubaza wamubaza uti ese waba unyurwa nuko urukundo rwacu muri makeya rurimo ruragenda umunsi ku wundi. Kuba umubajije ikibazo guys ni ikintu cyiza cyane kubaza umuntu kuko icyo ushaka kugira ngo umenye nuko waba wibaza uti ese naba ndimo nduzuza buri kintu cyose uyu mukobwa cyangwa se uyu musore turimo turakundana yaba akeneye ku bantu bakundana. Ashobora kuba akeneye nko kuba yifuza kugananuka muri kano kanya cyangwa se yifuza yuko muri makeya sante itameze neza, ibintu bitameze neza, ese niki umuherezamo cya morale physiquement nubwo utari kumukoraho ariko ukamuhereza n'ibyo bitekerezo ugiye muri sport ugakora iki niki, hari ikintu byahinduraho, ese waba umwunganira muri ubwo buryo, ese ushobora kuba se unamwunganira mu bitekerezo, ushobora kuba guhereza idea, ushobora kuba afite ibintu byinshi cyane yifuza yuko mushobora kuba mwakorana mwunguranyeho ibitekerezo, ese waba umuha uwo mwanya wo kuba wanamutega ugutwi, ni wa muntu ukubwira ati you know uri aho ngaho mu mahanga njyewe ndi hano ariko hari opportunity nyinshi ndimo ndabona yuko hari ibintu dushobora gukora nubwo tutari twahura kandi bikatuzatugirira akamaro mu gihe tuzaba turi kumwe, ese waba umuhereza uwo mwanya wo kuba wamufasha mu bitekerezo, ese waba umuha umwanya wo kumwumva ari kukutakira ari kukuririra ari kukubwira ko ibintu bitameze neza, ese waba umwunganira ukamwereka yuko muri kumwe mu marangamutima ye binyuze mu bintu ibyo ari byo byose ashobora kuba ari kunyuramo, ese waba uri kumufasha mu gihe akubwiye ati ndakenye mfite ubukene bimeze gutya na gutya, waba hari icyo uri kumuhereza kano kanya mu gihe akuririyeho. So icyo nicyo iki kibazo gishaka kugira ngo gishingireho cyane, ese niba wibaza wowe nyine uti ese ndimo ndajua role yuzuye muri ibi bice uko ari bitanu mu kuba nakuzuza urukundo rw'umukunzi wanjye. Ikindi kibazo ahangaha nacyo kizana ibibazo cyane ku bantu bakundana akenshi kuko kitabazwaho cyangwa ngo kiganirweho, ni byiza yuko ubaza umukunzi wawe uti ese wumva ko inshuti zawe cyangwa se inshuti wagira mu buzima bwawe byaba ari nk'igitsina kimwe gusa, urugero niba ari abakobwa ngende umukobwa so ngomba kugira inshuti z'abakobwa gusa ntabwo nkwiye kugira inshuti z'abahungu. So ni byiza yuko umuganiriza ukamubaza uti ese byatera ikibazo yuko ngize inshuti yindi itari umukobwa kandi turimo turakundana, hari icyo byahinduraho? So hari abantu bafuha cyane cyangwa se abantu muri makeya bazana ibintu byose intambara abikubyiriraho ngaho mu gihe waje iki kibazo nk'iki ngiki akakubwira ati niba turi gukundana nta nshuti z'abakobwa nshaka cyangwa se nta nshuti z'abahungu nshaka bitewe nuko ameze, niba ari umuhungu akakubwira ati nta bahungu nkeneye ko umenyana nabo, niba ari umukobwa nawe akakubuza ati ntabwo nshaka kugira inshuti z'abakobwa. So ni byiza yuko ubaza ibi bibazo byose kugira ngo bigufashe kumenya yuko muri makeya we abifata gute iyo abonye yuko unganiriza abandi. Ya icyo rero ni ikibazo cyiza kizaguhishurira niba wakomezanya nawe cyangwa se ibintu byafata iyindi sura. Ikindi kibazo wamubaza hano kiryoshye cyane, wamubaza uti utekereza ko tuganira neza? Niba atari byo nicyo ubona yuko dushobora gukosora? Iki ni ikintu cyiza cyane gituma muri makeya umukunzi wawe akwifunguraho bitewe n'uburyo umwegereye kandi umubajije iki kibazo. Ni kenshi usanga abantu benshi bari kurira nyuma ya telefoni, bari kuririra abavandimwe, baririra inshuti, bavuga uwo muntu barimo barakundana yuko abamereye nabi. So wowe ufunguye umutima ukabaza ikibazo nk'iki ngiki bizagufasha cyane mu gutuma umenya ibintu byinshi cyane uburyo umukunzi wawe yiyumva cyangwa se niba hari ubundi buryo ushobora kuba wakosoramo
ubona yuko ibintu bitagenda neza ushobora kubikora kugira ngo ubone yuko waramira urwo urukundo rwawe. Ikindi kintu wamubaza wagira uti ese kuko ndi kure yawe niki wumva yuko kikubangamiye cyane mu kuba ndi kure yawe. So ibi nabyo bizagufasha gutuma wumva uburyo yiyumva, wumva uburyo akomeye muri urwo rukundo rwanyu, faiblesse zihagaze gute, you know. So azakwifunguraho muri makeya akubwira uko bimeze, akubwira uburyo ageragezwa, akubwira uburyo, you know, uburyo agukumbura, akubwire buri kintu cyose muri makeya kimubangamira mu gutuma iyo distance iri hagati yanyu ayo iri kubitera. So ni ikibazo kiza nacyo cyo kubaza kugira ngo umenye uburyo yiyumva kubera iyo distance yanyu. Ikindi kibazo ahangaye kiza cyane wamubaza wagira uti niki ubona gituma dukomezanya muri uru rugendo. Iki ni ikibazo cyiza cyane muri makeya kizakwereka imbaraga ndetse no kuba utafite imbaraga muri urwo rukundo niki yongeyemo, niki arwana nacyo buri munsi gituma urukundo rwanyu rukura umunsi ku wundi. So ahangaha muzaba mushaka kugira ngo mumenye muri makeya aho mwavuye hari hameze gute, aho muri hameze gute ndetse n'ahazaza ibintu bimaze gute. So azagusoma banurira bihagije bitewe n'iki kibazo ushobora kuba wamubajije. Ikindi kibazo ahangaha wamubaza wagira uti niki wifuza ko twakora hamwe. Iki ni ikibazo cyiza cyane guys, kuko iyo ubajije umuntu uri kure yawe iki kibazo ni kimwe mu bintu bituma mugira creativity nyinshi cyane, bigatuma murema utuntu twinshi tubamo, you know, kuba mwashaka solution iyariyo yose yatuma mwumva ko muri kumwe nawe ijana ku ijana. Ashaka kukubwira ati kugira ngo numve ntuze cyangwa se kugira ngo numve yuko muri makeya hari ikintu dushobora gukorana nuko nateka aya masaha nawe ugateka aya masaha tukaba turi kuganira aya masaha, cyangwa se nuko twakora video call. Muri makeya iki ni ikintu uzumva azakubwira yifungura. Ikintu cya nyuma ahangaha wamubaza uti umunsi twahuye wumva twakwizihiza uwo munsi gute. Iki ni ikibazo cyiza cyane umukunzi wawe muri makeya niwe ufite response ashobora kukubwira, kuko njyewe nta kintu na kimwe nabivugaho. Niwe uraguha response akubwira umunsi mwahuye ikintu ateganya cyangwa se ikintu ashaka kugira ngo azagukorere. Icyo ni ikintu nawe ubwawe uzi kandi uraza kumva kiraza kugutumura cyane, kuko iki kibazo akenshi usanga harimo amasurprise menshi cyane, cyangwa se harimo ibintu biri deep deep cyane ku bantu bakundana bashobora kuba baganiraho. Niba ukunze video y'uyu munsi mu by'ukuri ntugende utayihaye thumbs up, ikindi we sharing n'abandi kugira ngo bamenye uburyo bashobora kuganiriza abakunzi babo mu gihe bari kure yabo kandi mu by'ukuri barwana umunsi ku wundi kugira ngo bubake urukundo rwabo barukomeze, kuko nubwo ari kure y'amaso ntago aba ari kure y'umutima, kandi ntago ariko bizahoraho buri munsi, kuko ni benshi bakundana bari kure kandi kwake saswa bakazaza bagahura kandi bakubaka kandi bugakomera. Bibaho rero kandi icyo bigenderaho nta kindi uretse ibi bibazo gusa nabahaye bishobora gutuma urukundo rwanyu rukomera umunsi ku wundi. Naho ubuta rero niba wishimiye iyi video ukaba wifuza ko nabaha iyindi imeze nk'iyingiyi, andika ijambo aho hasi muri comment yego, kugira ngo menye niba ndabagezaho video nkingiyi. Naho ubuta rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, bye bye.